Kubasuhuza abakunzi, twongeye kubasuhuza. Urabona ko hano twegeranye, dufite famille, dufite famille imwe, dufite ebyiri hano. Twongeye tubasuhuza rero, bakunzi ba Ndayi Comedy 2024. Twongeye kubasuhuza tugira ngo uyu munsi mwongere mudukorere share, mwongere mudukorere like, mudukorere ku kazogera hasi. Urabona ko twateranye nk'abantu nyine twasuranye, ariko ibyavugiwe hano ni akasamutwe. Ubwo rero turagira ngo twongere tubasuhuze, kandi ko mwari mudukumbuye twagarutse kabisa. Murabizi, uyu ni Byanafashe muzi, uyu ni mashini nkako, uyu ni Ndayi Comedy 2024. Mudukurikire, mudukomeze, mudukomere, mudukorere ku nzogera, ubundi dukomeze ibirori byacu. Murabibona ko ndi couple yanjye, muramuzi umukuba, si ubwa mbere mumubonye, si ubwa mbere mumumbonanye. Turahura, tuba turi kumwe nka couple, igihe cyose tuba dukundanye. Rero twabashuhuje kugira ngo dukomeze gahunda mwifuza kandi ko tunakora. Sawa rero, twabasuhuzaga. Bye bye, mwa ndaho umwanya. Urakomeye? Eh, fresh. Iminsi myinshi. Iminsi myinshi mu mwanya nda. Ah, ariko se ko nari narakubuze? Amezi yarabaye amezi. Nari imaze iminsi iyo mu birwa bya Sheyisheyi. Iyo muri Sheyisheyi? Eh, ntabwo uzi uko byagenze se muri iyi minsi? Sinakubwiye? Ndabizi, muri iyi minsi ejo bundi baravuze ngo Nawe ndi baguteye. kubona umeze neza da. Ubu bibona ariko. Nakubonye. Eh, muri iyi minsi ndimo ndiha neza. Ariko buriya ntibazagufunga? Ntabwo Buriya bafunga. yarayujuje. Yujuje 22. 10 n'iyi? Oya, 22. Aje ahora kumanga kuri RIB, ndakurahiye walahi. Ntabwo ari gukomaga kuri RIB. Ah. Uyu nawe yabyivugira, ese urabona ari umwana? Ko mbona Wamwibwiye ariko. Ko mbona agahanga karabye. Oya, ubwo urambwira ngo koko uwo mwana, nyamara bazagufunga. Oya, ntabwo bamfunga, ahubwo nawe Iki kintu ntibazagifunga, ntibazamufunga. Wamenya nsigaye Nawe mbona ndakuzura kimwe nawe. Oya, nsigaye mbona hari n'abagaragara ko bakuze ari impinja, nawe ushobora kubona ari uruhinja ariko akuze. Mwagiye mureba urugero, mwagiye mutanga urugero. Oya, mwabaha urugero. Wowe uwo nguwo ni uko uzi ko munganya imyaka nyine, wowe se ubona udashaje? None se ubu ndashaje ubu ngubu ko ndeba? Ariko Oya, Ndabona meze nk'iki kigo. Buretse. Meze nk'iki kigo. Buretse, si ibyo n'ubugoyi. Reka tubaze uyu mubebi nawe waje kudusura, twumve ibyo akomoza. Akomoza iki? Ah, ko mutangiye Niwe kunsebya. wamuzanye, niwe wamuzanye. Ni chéri wanjye. Ariko ngaho ndebere Twebwe nawe. tumaranye igihe, twebwe nta turazwi turi Ngaho bakuru. ndebere nawe. Ariko se bakurebera Ugiye iki? kuvuga ko nanjye nzamuzira? Tubwizanye ukuri, wabonye uva ku ishiga iwanyu. Umuntu tubyaranye kabiri, ubwo se Neza telefone. bazamfunga duciye Ajya. imbyaro se? Nimero ya RIB ni kangahe? Umamagarize bino bigoryi. Ngaho ndebera nawe, abana bangana gutya, 110. Ubu nabahamagariza mwese Ariko se ubwo bakabajyana. Reka mubaze, reba ukuntu ungana. Mwese nabahamagariza mwabikaritasi. Oya, nanone ariko se niba twaje Uburyo natabahamagariza, Oya, muza oya, kuzura iki? Tubiretse. Oya, Ku buryo oya. ku buryo natabahamagariza mwebwe. Umva nyine. Ibintu ujya guhamagaza uyu nguyu we ntabwo azi kwivugira, mwaretse akivugira, wakwivugira Oya, kugira ngo bazanwa. Waba ubiretse tukabanza Ubwo ni ubwoba, ubwo ni ubwoba, ubwo ni ubwoba. Ntabwo ari Ubwo ni ubwoba. Koko se? Bari bamamagaye aho. Oya, umva mbabwire. Babwire ko Umva ibyo nyine. bashaka- Umva nkubwire. Kandi ubu nababwiye. Nyine umva nkubwire, sibyo? Uyu nawe azi kwivugira. Nabahamagara. Oya, reka yivugire, wakwivugiye ariko bagira ngo batakomeza kwigwa bambwira. Nabahamagara njyewe. Wakwivuze. Nabahamagara kugira ngo ubone ko ibintu Ariko se biri ubahamagara habaye? Uhamagara utabajije n'umuntu Kugira ngo urebe ukuntu Banza ibintu biri umubaze serious. imyaka ye mbere yo kujya guhamagara. Uburyo arengeje 18. Wamuhamagaye. Urayifite rata? Ndayirengeje ahubwo. Urayirengeje. Eh. Ntabwo se uhise acuruka arayirengeje? Niba uyirengeje nta kibazo. None se reka ibyo tunabyihorere, ariya yari amatesha. Ejo bundi iriya nkuru numvisije ngo Juwayeze uriya banga kunana na Juno, ngo niwe wamuteye inda. Biriya bintu Juno yabikorara? Nk'uriya mukobwa ko kurabona baberanye, vugisha ukuri Reba nawe. umukobwa waje aca amano yambara rugabiri. Yaje inzira yose azi Kigali, amano yose ayamarira mu nzira. Murambwira nk'uriya mukobwa Juno yamwemera? Ariko se tubwizanye ukuri ko Afite yahamije. umwate, wagira ngo ni iringi ry'igare, wagira ngo ni amasira y'igare. Urayabona? Ndayabona. Reba umwanya uba urimo. Ndabibona. Niwo mwate afite. None se reka nkubaze. Yajya muri Kutavuga amajigo wagira ngo niwe utubuza imvura, wagira ngo niwe uyijunditse yose. Afite amajigo, urumva? Mbabarira umbwize ukuri. Afite amajigo, urumva? Wagira ngo ni nk'ay'ipusi. Cyakora umuntu umwe mu buzima rwose, na chéri wanjye turi kumwe ahangaha, umuntu rwose numva mfitiye courage, agasebe ntiyanyicara, yanyemereye akambwira ati ngwino. Sha Alex, nkubeshye naguta rwose. Ninde ubwo? Aya, watoshera se? Ngo bivuge ko Ako se- Anyemerera akambwira ati ngwino, nta muto. None se reka nkubaze, watasheri ko wawe washatse ninde se? nabi mbega. Nta muto. Ubwo byumvikane ko uyu nguyu Bivuze ko yaruhiye washatse ubuzima. nabi. Oya, ndamukunda, ariko uwo mukunda kurenzaho. Ariko se niba umukunda uyu, ubwo Icyamumura mukaritasi ari kumukoresha urukundo rwo muri filime adafite, Mana yanjye ko. Ariko si wa wundi mwari mwasohokanye cya gihe ejo Uravuga bundi igihe uwuhe? mbasanga hariya, uyu madamu wawe yari abizi? Sha, byihorere wowe, urabivuga, uravuga urabizi. Ibihe? Bisobanuye yuko Ibihe? Ubwo nawe ugiye guteranya, ubwo nawe ugiye Ndavuga kunteranya. cya gihe uri kumwe na Ngabire hariya, cya gihe igihe mbasanga haha. Hehe, hehe? Yari abizi. Aho munyumvire rwose nkawe. Oya, byumvikane yuko usigaye ushurashura. Umuntu w'umugabo agenza ubutiriganya n'ubujundike, wagira ngo ni ubugore ubujundike. Mumbabarire, ntabwo Baravuga ukuri. Mumbabarire. Aravuga ukuri si iki? Nibyo koko. Wasanga ari Oya, nawe wavuga. bamubwire mashini. Avuga ukuri se kwicara, avuga ukuhe ko uyu nguyu arakuzi? Utankunda, ahubwo wiga. Umuntu navuze ni umwe, ni umwe. Urumva bano bagabo babiri Ndamuzi, ni umwe. Abagore bangahe? Anyemereye. Oya. N'uyu se? Ukunda abagore bangahe? Reka nanamubwigwiza ukuri. Wirure umenye ko anakurusha ubwiza, akurusha na nyashi, urumva afite na nyashi kukurusha. Ese wagiye kunkunda izo nyashi iyo zikurikira ukamva? Wewe wagira ngo birirwa batera ipasi buri munsi. Ngewe batera Ariko se- ipasi buri munsi. Oya, Bacomeka uretse ipasi buri munsi. baduteza gatoya, twe tubwira uwo muntu wakunze ufite nyashi, uwo mugore wadafite wagiye kumukunda, uyu nguyu ntabwo wamurebaga, yagutereye ivi. Ntimunteranye. Oya, kandi ari wowe murengo utakunda ufite nyashi. Bikundira umuhungu wari warankuye. Aha. Noneho nanjye noneho nkubwire ko nkunda Nyambo. Ukunda Nyambo, ndetse Nyambo Nabimenye, nabimenye. Nyambo mukundira. Guhera iki gihe birarangira. Ngwino, ngwino. Ntabwo mbyemera. Uragiye se? Ntabwo mbyemera. Uko wakwikarakaza kose, ntaho munganyiriza ubwiza. Ariko se reka tambira. Ariko wabonye iriya nzu, wabonye iriya nzu. Mashini, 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 mashini. Mazi iyo nzobe yawe. Mashini, ufate umva, magagara kanjye. umva, umva. Byaba ari byiza, byaba Umva mashini, bihebuje. umva mashini, mashini, umva tuzi, umva rata nkubaze. Nubwo atari Umva nkwibarize, kumwemera. ariko wagabanyije umuntu. Nawe urambaza iki? Yata buriya Nyambo, buri muntu kugira ngo Nyambo. Si mwiza se? Buriya nkunda umwana muzima. Ariko se tubwizanye ukuri, yata buriya wamukuruje. Nyambo. Ntabwo ndabonana nawe, ariko wowe nyinshi afite turavugana, ariko kuri telefone, ariko ntiturahura mbone nkubone. Bivuze ngo nawe akwemereye Anyemereye. uwamukunda, none uwo muri mu rukundo Ariko ukamureka. kiriya cyana gifite nyashi. Ariko ninde utamukunda? Usibye nkawe, usibye nkawe. Reka rero mbabwire, njyewe mbanza mbagire inama. Mashini yari yahubutse. Ubundi yajya gukunda uriya muntu wagira ngo banyuzaho ipasi cyangwa ipanu. Wagira ngo ni umushoferi uva Tanzania wirirwa uhetse umuzigo. Wabonye abashoferi berekeza Reka mbanze mu mbagire Tanzania? inama, urumva? Mbere y'uko ufata icyemezo ukareba mu bakobwa Ariko bose, icyemezo ukajya cy'umugabo, uvuga ngo umugabo ahageze reka nkubwire. Umugabo iyo ahageze Ugafata icyemezo Umva, ukavuga ngo mpisemo uyu reka mukobwa. Umugabo iyo ageze ahantu Ubwo hari urabanza ibiryo ararya. ukitegereza Ariko aba abagore bafite bose za nubwo atari nyashi. ab'umwami. Umugabo iyo ageze ahari ibiryo Abo bafite ararya. za nyashi mwarabarebaga. Nawe Izo no nzobe muvuga mwarazirebaga. Ariko rata, Katezo mwahisemo mbere. Wenda tuvugishije Oya, buriya ibintu mukora. Tuvugishije Sheri wanjye ukuri. afite nyashi. Tuvugishije Nk'umugore ukuri. nk'aba aguciye inyuma. Oya, Nyambo ndabyumva, ariko Nyambo se yakurusha Ariko nyashi? numva Yareka nkubwire, Nyambo, Nyambo, Nyambo. Bagiriye inama ko nawe urabyumva. Ariko rwose abantu barashimisha. Urabona? Abantu barasetse. Ariko se Bagiye bemera ko ibintu bihenze biba bihenze. Biba bihenze, reka nk'akana Bakabyakira. karanigura, ariko ntabwo kakigura, ntabwo karusha bebe uyu muceri wanjye. Kandi wari muvuga ko ukunda na Nyambo. Oya, kandi rero nari mvuze ngo Nyambo wamuciye, wagira ngo gunsenyere. Ubwo muraza. Winsenyera, winsenyera, sheri Kuko wanjye. ndumva mushaka kugira ngo n'uwari ufite umugore bizerana, ubu se nka sheri yakumva ngendana namwe, ari mwe nshuti zanjye, akumva ibiganiro murimo, Ariko reka akumva nkubaze. yuko njye ndi muzima se. Ejo bundi wari uri kumwe na Kirisesiya, ariko se sha reka Ibibazo ntabwo ari iby'akazi Wa twavugana. mukobwa ucuruza mu kabari ko kwa Kirisesiya Neza, ari muri kumwe. Umwe ufite nyashi w'igikara, Kirisesiya. munini. Si Sheri, Kirisesiya. nande nakubwiraga urimo kumpa akazi ko Wowe umanika supanete, siko waragiye kumanika supanete mu cyumba? Tubwire niba uri Supanete? Umugore wawe rekana nakubwiza ukuri. Oya, ndabyibutse, uravuga Oya, hahandi reka nari nagiye uretse. kumanika, wabyitiranye. Ngo yagiye- Nagiye kumanika inkoni z'amarido. Wari wagiye kuzimanikira mu maguru y'uwo mukobwa. Yaha, mu maguru y'uwo mukobwa. Wageze mu cyumba ute? Wageze mu Wa mugore kabiswe banakubenga, nawe urishyana, nawe urishyana. Ishyano rijya hejuru. Ararararara, kirisesire waravuga gafite ngo amabuno ngo Mombasa, ngo Nairobi, Mombasa, Nairobi. Abagabo mutari abana beza hamwe na mpa. Ahubwo njyewe ikintu kimbabaza kikananangaza ni Kiramani uri kumuha urukundo rwo muri filime. Rwo muri filime mwarabibonye. Icyamuma nkamuha urwanyarwo. Kiramani aratuna ejo ndabona amucicisha. Ukeneye wirirwa uzerera mu bagore b'abandi ngo ugiye kujya gufata umwami. Buriya Kiramani rwose arahemuka cyane. Ariko reka Urukundo rwo muri filime reka mwiyereke. amuha. Ubwo nawe akugeze Ariko ko ngaho wamujyana ngaho mu vugisha bandi. ukuri, vugisha ukuri, vugisha ukuri, vugisha ukuri, namwe mwese vugisha ukuri. Bande bavugisha ukuri? Oya, mwe wenda mbabwire, muvugishe ukuri. Bande? Buriya Nyambo agize gutya wenda tugakundana tukabyara, ibaze uwo mwana ukuntu yaba ameze, ntiyaba ari umumatisi? Ari kuzabyara imbeba cyangwa inkoko. Ushobora no kumbyarira godoro cyangwa ukambyarira sirari. Oya, buretse. Nako abagabo tunagira n'abagabo bagihari. Ese ndabeshya? Ese umuntu avuga ukuri kabisa. Ese uwo Nyambo we mubyaranye akabyara usa nawe yaba ari umumetisi? Ntacyo ari we wamubyaye ariko. Yewe. Yaba ari sinjye n'umumetisi, yaba ari ntuza. Yaba ari meti. Yaba ari na bya bindi bashyira mu mihanda, navuga godoro. Yego ma. Yaba ameze nka Cyakora Godoro. kereka abaye metisi wo muri Nigeria none. None se ku buryo buriya bavuga ngo wenda ngo ni nkaho buri se sabi nitunganya igikara. Inde, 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 inde. Sabi. Iranzobe sabi ngo wowe. Ari ku maso, ari mu mutwe, ari imisatsi yawe, ari ibirenge. Oya, mu- Byose wose nka godoro. Usibye amafaranga, sabi andusha. Yakurusha nyine No kuba amafaranga. yisiga amavuta ahenze. Byose arabikurusha nyine. Arabikurusha nyine. Ahubwo wisiga amamesa. Ukagira ngo ni ya mikara. Hanyuma ujya Uzi kunyemera gusa wavugaga ngo iki? Wavugaga ngo iki ujya kunyemera nyigutereka? Wavugaga ngo iki? Yaravuze ngo nacana itara cyo kukureba. Cyangwa wabonye afite udufaranga tumaze kugenda, nawe uhita wihindura. Amafaranga. Ubundi nzaguta musange. Amafaranga. Musange. Ubundi amafaranga niyo wakongera ukayabona yo nshuti yanjye, niyo wakongera ukayabona yakongera akagucika. Nzamuta. Kuko se nubona Nzamuta. niba warabonye Nyambo kuyo wari ufite, nuyabona uzabona kurenzeho. Mva mwibwire, nta kuntu buriya uyu mugabo wawe waza tuvuye mu wahantu tukaba turimo tuganira, ukaza kuza tukivugana. Mukavugana iki? Mukavugana ibiki? Mukavugana iki? Wabyumvise cya kigabo cyane ukuntu ari ikirara? Wabyumvise, wabyumvise, wabyumvise. Nta mugabo jyewe nakemera kuko mwese muri kimwe. Tukaza kuganira. Oya, nari ndi kuvuga ngo aze kuza dushaka umuti w'ikibazo Ni mu bushake. cya mashini ushaka kujya gukunda Nyambo. Umuti mwawushakiye ahangaha, mwawushakiye aha. Tuwushakira aha mubimenye. Chérie, ntabwo navugaga umuti wa mashini. Umuti w'iki? Umuti w'iki? Umuti Ushaka w'iki? kumurangira umuti w'iki? Umuti yuko akunda guca nyuma, ashaka kugira ngo akunde na Nyambo. Ni umuti w'inzoka se? Oya, navugaga wa malariya. Ariko ubona ureshya nka Banzovu ukagira ngo wowe ngo uri umuntu. Hajya wowe ureshya nka Kanyombya undushikira. Ubu ni iki ni Oya, iki buretse, kingana nka wowe Nzovu? wowe ureshya nka Kanyombya undushikira. Ubu wagwa supanete wayimanikaho. Inde? Wahagaze. Yesu ashaka kugira ngo ngire na byanafasha agiye kumanika isupaneti ya kiriseseye bikamunanira. Ariko njyewe nari ndi mu kazi. Kiri arararararara. Nawe wagiye no kumbwira narabibonye. Yarakubonye. Ahubwo uyu mugore wawe urabumva. Tubona wari uri he? Kugira umugore witonda. Yaraje gusura kirisesi. Tubona wari uri he? Wowe reka mubwire. Ese ni icya wari uzanye na Mujyambere cyagiye hahandi uravuga ngiye nari ndi gukora hahandi muri rogi. Inde? Nari ndi muri neto aho avuga ngo yansanze. Yo kwa kirisesi yase, ariko nawe Kuri ariya marogi yo kwa yo kwa ariko se tubizanye araba none se. Noneho birangije ngiye kubona mbona uyu mudamu wa mashini araje na Mujyambere. Mujyambere se ntumuzi? Ndamuzi, uriya uri ucuruza akabari. Barimo bakora ibiki? Abonye baza. Yakoranaga ibiki na Baraje Mujyambere? bahita baraje bahita bajya binjira mu cyumba, sinzi niba bajya kuganira. Usigaho ujya kwinesha ukuri. Se wavugishije ukuri? Njye sinakubonye igihe nari kubona Kareza tuvuye kwinywera icupa hariya kwa Mugira neza. Nagukubita ivi tuvugana. Reka mvugishe, reka mvugishe. Uzi ko Mujyambere bamwita Baritazari? Oya. Ndikurane Maritaza. Ngiye guhaha, tuba duhuriye mu nzira, arambwira ngo reka ajye kunyereka uko abantu bakuru babanza kwinyesabura. Babanza. Kwinyesebura. Babanza. Kwinyesabura. Uragenda muri ngesebura. Oya, ntabwo. Nese aha. Ntabwo byumva. Urumva uyu, oya, witunga uyu nguyu, wimubaza uyu nawe yaramaze Uri inshuti kwigesebura. yanjye, ujye utampamagaye. Yaramaze kwiye kandi yaramaze ingesebura nta kiri sesiya. Ntabwo. Wumva uri inshuti yanjye. Ni mu jyambere bari bajyanye rwose ko ntabwo nabibonye babikora nuko nabonye bajyanye. Gusa yaranshigishije. Ubona ari sawa. Wumvise abagore dusigaye Ese dufite. wasanze binyesebura ntabwo babikweretse? Cyareke. Yambwiye yuko babanza gusiga. Imbeba zikavuga. Imbeba zazivuga buke. Turashize. Wabyumvise abantu dufite. Ahantu niba basigaye bakubita imbeba iwawe zikavuga, ubwo ntabwo iwawe umenya kuzibwejaguza. Navuga ngo nikundira Nyambo, bakavuga ngo Ubwo nawe umuca inyuma, niwe mwese mwarishyuranye. Nkubwize ukuri kutarimo ikinyoma, Nyambo we narayibye nsanga twari twajyanye. Nyambo ni inshuti yanjye. Mujya gukundana wibuke yuko ari nanjye wabiteye, ntabwo nari mbizi yuko uzagiye. Yewe, namukunze kera ataraza no muri filime. Uramuzi ataraza no muri filime. Twarakuranye, ngenda muzi. Ikimbabaza nuramu Ngaho numva se naho niho nababoneye wakagima nawe uri umuntu yabyumva. None wowe wababonye baretse kutabibwiye mashini kandi ko harimo ubingesebo na kiri sesiya, ntuvuge ko mujyambere yakinywa mashini, ariko se henye bagiye mu kazi kiri sesiya hari abamanika supaneti. Nimero yanjye nayuzi. Nayuzi. Nimero yanjye nayuzi. Ese nimero yawe nimba nyizi ndanayifite, ariko se nari kujya nkuhamagara nkubwira ngo habaye iki ntabona ko nabonye bazana. Bari bamwe bajyana neza. Bashobora kuba baje no mu kazi nk'uko nanjye nari nagiye mu kazi. Kandi numva ko bari bagiye kwinyesebura, ko bari bagiye kwinyesebura. Ariko ntabwo babimbwiye ibyo ko bagiye Bari bagiye kumwigisha uko bakubita imbeba zikabwejagura, ariko ruba none se abagore nabo basigaye babigisha kubwejaguza imbebara? Ese ajya Bari ajya imyaka tumaranye utabigize. Bose natwe muzadushyire muri video. Iyi myaka tumaranye kuki utabimbwiye? Twe turapeve. Hanyuma ibyo nkora ntabwo ukora ukubita imbere. Ibyo nkora urabikunda, noneho ibyo nkora urabikunda, umbona nk'idebili, urandeshya nka Nzovu, njyewe urandeshya nka Nzovu. Bahuye bahwaye. Reka bose bahuriye mu kabari. Kwa Nyambo, undi Oya, kwa bose bahuriye mu kabari, bahuriye mu kabari. Ah, ngaramuhanagura. Undi wa mugabo sinumva ngo mashini uriya mugore we bakoranaga mu kabari. Oya, ahubwo Ngiye kubamuha nka kiriya mashini uyu nguyu, uriya mugore wa mashini yacuruzaga akabari, urumva? Noneho mashini kubera gukunda urwagwa n'agacupa na za byeri akajya kuhanywera, noneho abe ngo uriya mugore wiwe none asigaye akundana. Se nimba ari aho bahuriye se ubwo yagira ikibazo? Wa mukaritasi, urabizi aho twahuriye. Hajya. Urabizi aho twahuriye. Kandi ngo ntabwo Oya, urambwira nabi. Oya, Wese urambwira nabi. Wabajije ubimbwiye se, wabajije ubimbwiye se. Ubwo icyaha kirya ahubwo ntabwo nyiracyo. icyaha bya nyiracyo. Gusa ni ubwishingizi. Nyiri kugikora yigaramiye, wagiye wemera. Ubundi se nka ubundi Yinde? ubutuzira mu Ariko se muri namushwana, uyu nguyu ari we ni imbeshu, ari wowe uri imbeshu, ari umugore wawe. Umva, ikintu cya mbere. Umugabo gatoki. Mbabarire. Ikintu Ariko nawe Ari kuvuga bitari byo ni iki? kiri mu mbere. Ese ku buryo yavuga ngo nanjye ni imbeshu se, nanjye se ngo nanjye ndi imbeshu? Ari indaya. Nako indangamirwa ma. Indaya. Indangamirwa. Nuko ni njyewe nitwa ndayi nimba ari njyewe. Nose Izina ni iry'umuntu. kwitwa ndayi hari ubwo bivuze ndayi? Barakubeshyeye se? Bansambeshyera iki n'ubwino cyangwa umuvuga ko wowe n'umugore wawe muri imbeshu. Umugore ni uwakangaho. Inde? Uyu mugore Uyu se? ni uwakangaho umaze kuza. Ese wamubwiye ko ese wamubwiye ba Wowe wari ubizi ko umugabo wawe amaze gutunga abagore batandatu bose afite abana cumi na Wamubwiye bangahe? wamubwiye wa wundi Wese uherutse wari ubizi. kwirukana. Wowe waguturukanye mu cyaro ejo bundi, ntuzi iyo biva n'iyo bijya. Yaba uretse kunywa icupa, banza usubize ibyo Subiza bakubwiye. ibyo bakubwiye. Kandi waramushutse. Wowe urikuma ukajya kuzana abana mu cyaro. Za masore. Jewe uyu mugore ureba, uyu ni umugore waka wa mbere. None muri kuvuga Ni kugira ngo umugore wawe. muduterane, muri kugira ngo muduterane. Reka nguhe umugore wa kabiri. Buretse gato, ikimenyimenyi rata igihe nkubwiye ngo uze twirukane imbere, ntabwo wasa na nyiri imanzi. Man, yabimenye ate? Yabimenye ate? Uyu nawe yari akiri isugi. Yabimenye ate? Yari akiri Yabimenye isugi. ate? Nuko twese ntabwo twari tuzi. None se Byemveni waramutaye? None se Byemveni wamubyaye ku giti? Inde? Byemveni avuka ku giti. Byemveni. Ahubwo se Korode wamubyaye ku giti? Inde? Abo bana ntabwo mbazira. Korodine se we? Abo bana baba. Ahubwo se Baritazari we wamubyaye ku giti? Abirukanana na ba nyina. None se Nawe gusa uri kwiga wasa. Urabazi se? Urabazi ngo ujye kubagira. Urasamye. Byemveni niwe muhungu we mukuru, njyewe we ndamuzi namukugeza. N'ikindi gikurikiye. Ehe, wowe ujya kuri Wowe ndakuzi wowe. Isezerano narasezeranye. Wowe iri hehe? Wowe iri hehe? Isezerano nawe kugira ngo azajye yirirwa. Warasezeranye se babura kuguca inyuma. Babura kuguca inyuma. Sawa, nawe uzabibona. Uzabibona. Wibagirwa ko ndi umugore w'isezerano. Umugore w'isezerano aba ari Hajya wowe w'isezerano, ntabwo ejo bundi wahuraga na Mujyamberera. Na Mujyambere se yari agiye kunyigisha gukubita imbeba kugira ngo nzice neza. Ubundi wowe bakwigisha ibyo bintu. Bakwigisha ibyo bintu kuzihe mpamvu? Byakunaniye. None se reka Ehe, byakunaniye gukubita imbeba. Byakunaniye kugira ngo Nk'uyu mugore ko nukubona igihagararo. Oya, byarakunaniye. Reka no guca inyuma ngo uzashobora Nyambo, uzamushoboza iki? Udafite nyashya arakunaniye. Urambwira abo bana ntabwo. Ubundi barakuroboye, bakugize. Ureke nabo bagore. Ese ubu Byemveni ntageze muri segonderi ra? Segonderi ko yiga mu wa mbere hariya za noze. Byemveni Ariko ubundi ntageze nkawe muri wajya ubwiza segonderi. Ariko umugore wawe. Chérie wanjye, nakubwiye ko uri umugore wa mbere. Abana nari mfite nabo nareraga b'imfubyi bari nk'umunani. Bakazajya. Wowe uri ikigo Aruferina. Wowe uri kuruwa ruje. Aruferina. Ukabarerana na mama Byemveni se? Wowe no kugura bodaboda Mwajya bakubeshya. Kugura bodaboda z'icyabiri byarakunaniye ngo wororere abana Yabuze wowe. n'amafaranga yo kwisokoresha. Reba izo njwiri zawe. Kugira gute umusatsi Dore wawe kirakora usa nabi. kirakoza miliyari. Akwigeze ko izi ngizi ari direct. Kirakoza miliyari mihini yacyo ngo ni intoki. Iyo nkovu yose mama Byemveni wamukubise cya gihe. Zindi bucya gihe baje batwara. Amusangana n'undi mugore. Yaraye mu kabari. Yamukubise inyundo mu gihe. Yari yaraye mu kabari yaje cyerekere mu kabari. Ariko se reka mbibarize, ko nshimye mungezeho ari njyewe muvuze. Byanafasha aha uyu nguyu, tubwizanye ukuri, byanafa. Wowe buretse dukomeze dukome n'ingasire. Umuganda Hajya rusange w'ubushize. oya, buretse Umuganda rusange w'ubushize. winjijisha, witujijisha Zibabereye ahandi mashini ku mugezi. ntareka kutujijisha. Uyu mugabo byanafasha. Nawe se Uyu Uribuka cya gihe- agiye kujya uribuka cya gihe urabona umugore twajyaga kwa Kabasha. Urumva, gabanya umunwa, witujijisha. Witujijisha. Nawe ibyawe Nawe ntabwo uri shyashya. Ejo bundi kiri sesiya umubyaje abana bane b'impanga inkurikirane. Uri Ariko kubyumva ubundi umugore neza? wawe wamuhaye. Umugore wawe tubwize. Kirisesi yamubyaza abana, ngende umubyaza. Ubundi uyu Uzabaze mugore- wowe niba utari umubuze. Sinigeze mba n'umutaravayeri, mwanyibeshya. Uyu mugore waramuroze. Nta nubwo ndaba n'umukirina wo Waramuroze. Waramuroze. Waramuroze uno mugore ugatakiba. Ese ubundi wamuhaye ibiki? Wamuhaye ibiki bitumwa Ko wamuzanye avuga? Ntabwo ari kuko- Erega iyo ufite wamugize umugabo ikiragi. witonda, umugore iyo afite umugabo witonda Witonda nawe kuri mirongo aba cyangwa agomba kwibasa. kwitonda. Wamuhaye iki n'umugore batakivuga? Babivuge neza. Eh, Uno mugabo uyu mugore yaje avuga ari isasu, none ubu ngubu ntakivuga. Eh. Reba wamugize iki? Yaramuroze. Waramuroze. Numva Oya, n'ubundi kunyuranya nawe. Sesiya. Uranzi se unzi hehe? Eh. Wamenye ute? Nyuma y'imiyenzi. Akazi ukora turakazi. Ngo tugiye Akazi ukora turakazi. Sako gusyaga. Turi inyuma y'imiyenzi. Sako gusyaga siko kazi ukora. Uyu mugore wamuhaye ikiwe na kirisesi. Bwababajwe. Uyu mugore wawe yaje ari isandi avuga, urukumva arimo avuga. Zinywera ahandi. Dore zigiye no Urumva? kura yego ra. Zigiye no kurira. Ariko se akiri n'iwabo yaravugaga akiri umukobwa? Ese mwe ubundi muri gupfira icyo ubundi? Ngo yanze kunywa saze ngo azara. Inde? Ejo bundi nta mujyambere ntabwo yazimuhaye, bagiye kujya gukubita izo mbeba, ntabwo wazigiye. Wagiye urwana n'urwagwa. Yari yazinyweye. Wari wazinyweye zaguseseme. Inde ngo uri umurokore? Uri umurokore, umugabo wawe ntabwo azi ko uri umurokore. Wowe uri umurokore, uzazinywa zarahenze. Se yabimenye. Uzazinywa zarahenze. Abarokore biciye mana we. Abarokore biciye. Utangiye kumutuka. Wa mugore aravuze. Hajya abaye muzima. Mbwira, ntabwo ndi ikiragi. Ni ibiki ndi kumva? Narindi kuvuga. Musobanurire ari kuvuga kavugira ikuzimu cyangwa uvugira ku Wikidimanganya kuvugira ku irindi, vuga cyane tu. Nyine urabona njyewe Ubona iki? Numvaga cyagiye mubwira Iki? nabonye umugore wa mujyambere. Mujyambere na nani? Sibyo wumvaga. Mujyambere ibyo ntabwo bikureba. Nyine nabonye umugore wa mujyambere yagiye muri rogi, yajyanye umugore wa mashini, yajyanye na mujyambere muri rogi. Ninjye muntu wa mbere kuko washatse ibirumbo gusa. Nibyo navugaga. Mana yanjye go, nk'ubu kuki koko? Ibintu wakoze ni ibiki? Nk'ubu no muvuna amatugo ni majyambere ko ajya nyine nimero icyo gihe nari yiwe ni ngiye kangahe? kumanikayo supanete. Nimero ya majyambere. Supanete se. Reka twiyumvire. Nari ngiye kumanikayo supanete, nibyo nakoze sheri, nari nabyibagiwe. Twaze tubivuga. Amarido n'inkoni z'amarido byose nyine. Twabuze. Ajye iwawe ujye ugira iranzu iranzu amajya amanika amarido. Reka iriya izaza ibyondo. Usigaye kujya gakora ku imana. Ibyo byo gukubita imbeba njye ntabwo mbese najya kwiga gukubita imbeba ko Akazi kawe turakazi. Turakazi. Nako kumanika amarido. Aho baba basimbuye maritazari. Amarido yahindutse amasupaneti gute? Rido zahindutse supaneti gute? Ntitubitindeho, yirirwa ajya kumanika amarido mu maguru y'abandi. Mu maguru y'abantu ibyo nibyo yavugaga. Ako wamburanye iki? Wamuburanye. Nanjye rwose ndanyurwa, ni nayo mpamvu njye ntaguca inyuma buriya Wamburanye iki? narebe, niyo mpamvu ntanaguca inyuma buriya. Niyo mpamvu ubona wowe ufite n'umugabo witonda, nibyo urusha abangaba. Abagabo ibyo ni ibiki? Nibyo urusha wowe, nibyo urusha abangaba, nuko ufite umugabo witonda, nta kintu nakuburanye pe. Cyagiye musanga muri ka kabari. Yari kumwe na Kirisesi. Ari kumwe na Kirisesi, yamwererwa uri kumukurura Rero umva amajwi. rero, icyaduhurije aha ngaha, Icyo twasanaga icyaduhurije aha ntabwo ari ugusebya. Ndabyumva, ariko se niba tuza niba akavuga ibigoramye ngo imihoro irakare, niba bavuze yuko Icyatuzanye tuza, ariko ari nirebe wawe. Gusebyanya re uyu nguyu na Kirisesi ajya kumanika ngo niba ari amarikutiya, niba ari amarido baramanika mu maguru ya Kirisesi. Ese wawe umugore wawe yaragowe, yaranarushye. Yarabeshyera ubusa, ntabwo mwarusenya urwacu rwo ntirujya Mwaretse rusenyuka. gusebanya koko. Dusebanya iki? Ariko nabi arararara. Yaravuze ngo rudasenyuka. Yongera ye ngo nya kuko batakubwiye ibya Nyambo, niyo mpamvu uze ngo ari gusebanya. Ariko ubundi wowe na mashini Ko si icyo sigaho, baze umugore wawe nawe mubaze. Arasetse, arasetse. Mubaze umugore nawe aramuzi. Hey! Ni Oya, ndi igisirazo. kugira ngo ndebe ukuntu aseka. Nta cyizere wigirira se? Umva. N'ubundi narabivuze, Ameze ntabwo nk'amazi yo ukiranukira abagabo. Uyu se navuga gasheri wanjye n'amazi yo kwiteke ukora ukanura dore imitutu. Wowe ukomeza, wowe uzajya unabikora. Umva kino kirayi. Njyewe Umva kino kirayi. Umva se. Umva kino kirayi. Hari aho wamubonye se? Aho wamubonye? Najya mureka niyo yanagukiranukira. Aritonda wa mugore. Umugore usanga wanjye guteranya umugore n'undi. Umva, uyu mugore ni shyashya, uyu ni miseke igoroye, uyu ni misi, uyu ni Mu miyenzi wanagukurikira. Babarira. Misi wa. Uyu mugore Oya, Misi wa ahubwo mugore uyu wowe mugabo ugeze ushaka yaramuhohoye. guteranya. Atajya ava mu rugo ra sheri, usigaye ugenda, usigaye ugenda nawe ukagenda. Ubonye ba misi babuze. Wari uri kumwe na cya kigabo. Do do kuri kiri Kandi kureba. abagore bo muri ya karitsiye Ushaka iki? Ntabwo uri kureba ukuntu Bari kumwe n'undi mugabo. Yari ari kikarabya indimi. Wakibonye ukuntu kiri kurabya indimi? Si ngiyi do ira dore ira dore ira ari kukurebera umugore we, ntabwo wabibona. Ntabwo ubona kiri kurabya indimi n'umugore wawe kiri kumureba. Utarwara uruke, garura umugore. Cyarebye Garura iwacu. umusaya w'umugabo Cyarebye wawe. iwacu ubundi. Ubundi we cy'abagabo muri bamwe. Utarwara uruke. Ntabwo ari ububi. Mbese uri kureba umugore w'abandi. Nari ndi kureba uyu mugabo ukuntu yaciye inyuma. Wari uri musore, urwo rurimi rwawe wagira ngo ni karuvate, icyo kirimi cyawe wagira ngo ni karuvate, ntabwo twari twakibonye. Wenye mbikubwira ngo umugabo wawe ni ikigoryi, ni ikirimarima wowe ukaba. Cy'abagabo muri bamwe. Kandi Ngaho reba ukuntu kiri kureba. Abagabo basigaye bafite irari muri iyi minsi mana. Ntabwo ari muri iyi minsi nawe. Ariko ubwo abagore muri shyashya, uretse wa mugore w'amashini agiye kumukinga ajya guhana mujyambere. Niba n'amajyambere aracuruza nkawe se, niba n'amajyambere ni umukire wenda. Njye wari umva nacinye umugore Wenda wanjye. apfuye yageza wenda Wari umva akasiga nyine, wari n'ikiciro umva nacinye cy'ubunyobwa. umugore wanjye. Ibintu byararangiye. Mujyambere. Ubwo noneho nigeze kumuhobera. Nkwiki? Bizi iyo muhobera. Wamwumvise? Cya kintu ngo nacyo ngo baragikunda, ni igikwiye ni Sabe ni bogari. Buretse gusiga gukunda na Sanye. Yavugaga Buretse. yegera ngo Buretse. Nari ndi kuvuga ngo Ngo nsabike, nsabe. Ntabwo yavugaga safi. Yavugaga se hano wa hano ko kwanuza kwa sipirasi. Kagasaza. Yabuye ka gasore kakuza. Kakandi gakunda urimo kamwe gafite igare katwara ibishimbo. Uretse ngo mbwire ukuntu ari bogari maye. Niko yavugaga ariyo ngo niza gukina amafilimi. Dusubire ibihe ibintu, dusubire ibindi two dusubira tutasubire. Nyamba ari mwiza na Nsabi ni mwiza ubireba. Nyibivuga. Ngo? Nsabi ni mwiza. Akira rati, akira kora. Nsabe ni Kora mwiza. Ahangaha rwose mbaye. Uyu munsi ntundarire mu rugo. Kuva bogari ubimenye. Yewe, ngo dufite z'abagore, yewe. Nawe muroroshye. Ngaho nyumvira. Bariya mubwiye ngo ntamurarire mu rugo, buriya ngo nawe afite urugo ye. Ngo ntamurarire mu rugo. Ahubwo avuga ngo ntundarire mu kibiriti, mu rugo se ruriya narwo rwita urugo ra? Oya, ni igihuha. Umva, ahubwo shaka ukundi kuntu bigenza. Ase koko nakurukana hariya urababara. Shaka ukundi kuntu bigenza. Ntabwo ngiye kurarana na kariya kagabo katazi gutanga keya. Genda ahita nisangira mujyambere, uzi ukuntu akubita imbeba neza, ibyo warobeze. Ariko we iyo mubwiye ahita abwira Nyambo. Nashatse ikimarima, nashatse ikirabyo. Ariko reka mubwire, oya, reka mubwire. Nyambo ni inshuti. Nanyashu, umva, nanyashu ufite. Ntacyo bitwaye. Wabonye nyinshi za Nyambo? Turarushanwa, urumva? Waramubonye ariko? Turimo turaganira, ariko njyewe hari ikintu ndi kubona kiri kumbangamira. Nyambo ni mwiza. Habe n'icya 15 cyawe, habe n'icya 15 cyawe. Nk'abantu turaganira, ariko hari ikintu ndi kubona kiri kumbangamira. Murakomeza kuvuga Nyambo, nkahita numva umutima gwanjye rwose ruradunda. Kebuka hano ureba, hari ikintu ndi kubona kiri kumbangamira. Si twaje kuganira hano turi inshuti? Ubwo mbona hano hari ikintu kiri kumbangamira. Uyu nguyu mbonye yongorera umugore wanjye, mumumbarize yamubwiraga ibi. Uwo yamubwiraga ibya Nyambo sha. Nari kumubwira, nari kuvuga ibya Nyambo, ukuntu Nyambo afite nyasha. Ariko mvugisha ukuri, sinzi guhitamo. Abandi babivugira mu ruhame, wowe Mvugisha ukuri, mvugisha ukuri, sinzi guhitamo. Bya nyabyo ngo wari wireshe uyu mugore umeze nk'urubaho, umeze nk'amadiri. Sinzi Uyu mugore umeze nk'amadiri cyangwa se nuza tipregisi. Wagira ngo ni Byarotwa kamwe wagira ngo ni mahebeni baba babaje. Ariko ubu Ubundi ubu nagukunzemo, nk'ubu nkawe nagukunzemo igihoro. Nanjye ni uko ngira. Tangiye kwicuza. Nk'uyu namukunzemo iki? Tangiye kwicuza. Nk'ubu nkawe nagukunzemo igihoro. N'ubundi mujyambere yari yarambwiye yuko urumva. Ahubwo we yagukunzemo iki? Ahubwo we yagukunzemo iki? Mujyambere Yewe, ndi bogari. Ibogare, ibogare se ako gahanga kameze nk'inkombe wajyana aho imisozi Aho ihurira. nyumvira rwose, njye ndi bogari wa Ibogare ry'iki? Ntabwo yarusha mujyambere. Ibogare idafite amafaranga. Ntabwo ngo yagira ate. Ntabwo yarusha Ngaho mujyambere. umusange. Umva, ahubwo nzajya ndarakunonganya zawe. Umusange mujyambere. Sigara aho ngaho Musange. imitima ntigenda. Musange. Umva mugore, nawe ntuve mu rugo Umva, rwawe. umva, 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 umva. Reka mwihorere, reka mwihorere. Uyu mugore ni inshuti yanjye, uyu mugore ni inshuti yanjye. Mwihorere njye. Ngwino nkwibwirire. Ntabwo namucinya umwuga wanjye kubera wowe, kereka ari Nsabi. Iyi mbesirera kugara umugore wayo igashaka kunca inyuma. Njye ntabwo ushaka kwicarana n'iyi mbeshu, ntabwo nakongera kwicarana. Mwihorere agenda. Yicarira hano. Mwihorere ajyana ubwo bubaho bwiwe. Yenyereye ububaho. Uramutanze umugore wawe. Nagira ngo yicare aha ngaha tubahuze. Nta kibazo. Wicara aho. Oya, ushaka Oya, kuyinona. uwuhe, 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 uwawe wakoye wowe. Wowe se warankuye? Nagukwa. Impeta iri. Impeta kubera uburaya bwawe wayisize mu rugo. Mwibwire rati. Utarwana, utarwana. Icara hano ukabibona. Wa we nagukubita agahita, dore nawe, dore. Mwereke se, mwereke nani, mwereke wowe. Unyereke iki? Icara cyangwa iki gihugu Umushoferi yabateranyije. wowe. Gafite igihumbi kigura ubuturyi, ubuturyi Bwamaze wakoze ubuhe? Wowe narakwanze wowe. Igipfunyika cy'inyamufite kiri mu bawe. Icara aha, icara. Umva mugabo we, kabandi. Subira aho ngaho. Icara kwa. Kabandi ko kimwe abandi bari kugura intoryi, wowe iki? Wowe ngo uri kugura Wowe iki? Hari igipfunyika umunyamaguru. cy'inyamuzanye kiri. Ere, igice cy'inyama. Nirirwa ashakaho ibitoki byatukuye byemeze nk'ibi. Ere, ntacyo izo nyama buri musharura hasi. Inyama wizaniye. Warakibonye muri ka gasuku kuko Izi. kigura ibimene by'ibyino. Ahubwo mva mbabwire ikintu nari nabahamagariye. Umva, tworoherane, tworoherane, tworoherane. Umva. Mugane mwakwishe, mugane mwicare mutubwire. Nawe nakubenze. Tworoherane, ariko wagabanyije agasaku wa mugore we. Niba amajyambere waramukunze, urasutura. Undi se yamusanze. Ubwo bukumva bumeze nk'ubw'inyoni. Ruriya rugabo rufite umuta wagira ngo ni imibeshye. Wajya mwakwicara tukiga ku kibazo cyatuzanye rero. Wambonye, wambonye. Umva nyine. Wabonye budomina mba afite mwana. Hariya umva se, uriya mugabo we, uriya mugabo avuga ngo arakumva, uzi ko wagira ngo ajya ibikeri. Iwe si wakibonye? Agira ibikeri. Si ibigurube kirirwa kiruha. Ni ingurube yazikura he? Wavuze ya mitubu babashinwa bepfiriya birirwa Na bari. bwa buyoga biri. Ese ko mbona byimbye, we kutabyimbara niba kugisha gukubita imbeba? Nawe agafite ubuguru wagira ni ubw'inyoni ziba zitoragura imiceri y'abandi epfiri. Icarwa nkubwire icyanya bahamagarije ni wamaze. Ariko impamvu atabyumva. Uri kuhinduranya nanjye ngo twese twamuha. Icarwa ahangaha, icarwa aho umukino guhamagariye. Mureke kwicara, mureke kwicara. Po. Yamubwiye ngo ndashaka kwicara. Oya, ariko impamvu atanabyimba uyu mugore we, ntiwanamurenganya ngo ntabyibuhe. Impamvu atabyibuha biragira ese wowe niyo wamuhahira. Kaba kamushihaguye. Iyo wamuhahira Ubundi murashaka amakaroni, kunca niyo inyuma nawe. wamuhahira Ubuse iki? inyama na za buri munsi urabona zimusa. Inyama. Ziramusa. Inyama Ziramusa. Inyama. Ziramusa. Inyama. Ziramusa. Kabanze kamenye naho bagurira. Kumutahanira inyama wirirwa umubwira ngo ufite ba nyamba, ufite ba de, inyama se nizo akeneye cyangwa akeneye urukundo rwawe? Urukundo rwanjye. Nta vitamine umuha, nta n'ubwo. Akeneye urukundo rwawe, inyama se amenye. Akantu kataza gukubita imbere. Bamaze nyashi z'abatazi badafite amande z'amajyana. Ariko Hari igihe uzakurikira ufite nyashi ugasanga nyashi ari iz'ikinini. Ntibaze mashini kava ngo ntabwo uzi gukubita imbeba, wariya amazi ajya amanuka, ndakubwira iriya soko. None se bariya abana nababyaye ku giti? Ndavuga amazi. Amazi ameze ate? Eh? Wamubajije. Ya yandi ya robine. Mubaze nyine. Hari igihe uzakurikira nyashi, hari igihe uzakurikira nyashi ugasanga ari iz'ikinini, ukagenda umusatsi ukagucuramira. Arambwiye ngo ni nka nyiratsibura ajya burara. Ndamwiyamye. Eh, ngo ni nka nyiratsibura. Yewe, reka mubwire ngira ngo ndamukunda. Ngo ni nyiratsibura. Ese nyamba Kuruta undi muntu wese. umukundira ikira? Ese ko nabonye imitsutsu yamwijyaniye cya kirimo arimo ngo ni imitsutsu. Wabonye Faraho cya gihe Faraho Inde, ingabo inde. za Faraho urazibuka? Zaguye mu nyanja. Mu nyanja. Zaguye. Nta nuko kizi naho byahereye, zaguye mu nyanja. Mba icyo Urukundo nabahamagaye. namuha, urukundo Reka namuha. tunabyihorere. Umva, reka mbanze mubwire urukundo ushobora kumuha. Namuha rwa rukundo nk'uko bari bageze ku nyanja, Inyanja inyanja ikibabiri. igahita igira gute? Ikiburikamo inzira. Inzira. Ririya rukundo nirwo namuhasha. Eh, sawa. Faraho yaragize Ibyo tunabyihorere, ahubwo mba ikintu nabahamagariye. Muratuza? Nimutuza? Eh, nimutuza. Ejo bundi murabizi ko twari dufite anniversaire ya wa mwana nabyaranye n'uyu mugore wa Wa Violette. Se byagenze gute? Sinabivuze, nabivuze, muravuga ngo abagore bagira Anniversaire amagambo. yabaye ni umwana w'uyu mugore cyangwa ni wa Violette? Oya, nari mbabwiye ngo anniversaire ya wa mwana amerutse kubyara n'uyu mugore. Urumva? Aka kanya ataragira amezi 6 ujya umukora anniversaire? Eh, y'ukwezi, buri kwezi mukoresha anniversaire. Nawe yabivuze, ahita amureba ikijisho. Kandi Yayinjira. nawe wagira ngo barakuroze. Barangiza ndavuga. We wagira ngo barakuroze, ntabwo uri muzima. Aha barimo baratuteranya, ntabwo ngiye cyo mbahamagarira. Urugo rwawe rukunaniye none ushobora Urashaka gusenya ingo z'abantu. Ubundi byanafa wowe byanafashe, icara hano. Cyane. Icara hano, icara hano. Urashaka ngo nicare? Shaka kwicara, ndi kumva ikintu kiri. Ushaka kwicara? Icara hano. Ese zose si intebe? Mbabarira, ba wicaye hano, ba wicaye hano, byanafa. Ryari ryaramwishe. Ubu se wambabarira ukaba wicaye aho ngaho? Oya, ntabwo ushaka. Ikibuno kirongera. Ino ntebe iri kundira hano, mbabarira, ihangane. Ari zimwe. Supo wamuhanganye. Niyo ntebe Haguruka. Iyo ntebe iri kukwica. Oya. Wajyana muhindurire, nta kibazo. Njyewe nta kibazo, njye acane mbe kuri. Shaka kwicara k'uyu mwanya. Nta kintu nakwima muvandi. Si baguhindura intebe simbaca. Si intebe bashakaga, so bangira kubwira kujya ku kibuno. Ikibuno arakigira se ubundi? Uretse ko ari ukwinyana yimbwa, ikibuno urakigira. Yego, yitera amaje Njyewe ndakwemera. Njyewe ndakwemera. Ariko wagabanyije. Nashakaga kwicara hano. Wagabanyije irari. Niringiye he? Aho naringiye urahashinzwe se? Ntabwo nakubwiye abo nkunda. Nashinze. Wowe twahuriye he? Irari Twahuriye mu kabari. ryaramwishe pe, ryaramwishe. Irari ryaramwishe mugabo we. Si ukubeshya, ugira irari pe, irari ryarakuzuye. Ko se agiye garuka ko? Ingo ziragwira, si urugo nka ruriya si tuzarukumbura. Urica tsembera akizi kubera irari rye. Ngaho ma se warimo mwe mukeneye. Ariko ngira ngo ntabwo intebe ari, ngira ngo intebe si ikoresha ikibuno, ngira ngo umwanya niwo ukoresha ikibuno. Wakicazwa aha ngaho. Waretse nkiyicarira ku ruhande. Urumva mubwihe buriya ntabwo twaganira njye nawe n'uriya, nakubuze ngo ujya mu twiganirire. Tuganire ibiki? Hari ikintu nshaka ko tuganira, bya bigore babyibutse. Wandangira ahantu napura poridasi muri iyi minsi. Redasi kandi ufite umugore? Oya, poridasi. Ushaka iziki? Muganga yari yavuze ngo tujye twirinda Gukoramo umupira. Ize. Bara. Za baro zo zirahari. Za zindi za baro. Naringize ngo aka kanya utangiye guca umugore wawe. Oya, kandi tukiri abageni. Ariko perezidansi zinapfumuka vuba, umuntu yamushakira na ga. Perezidansi zipfumuka vuba, umuntu yamuha za ga zimeze Cyangwa umuntu Cyangwa tuzamugurire baro, duteranye tumugurire baro nyabwo. Wazibye aho ngaho. Ntabwo ari we na Watuzi baho ngaho. Ariko ubundi reka tuganire ku cyatsi. Umva nyine, banza utuze, njye ngusaba ibyo ngusaba kuko ndabizi Twatangire mu matiku, reka. Ni nyine ko abantu batuza nkagusaba mugabo, tuzi ko turi inshuti. Mbabarira. Turi inshuti. Mbabarira, mbabarira, ikintu twashatse kuganiraho na wakibonye? Oya, uretse ndakizi. Uretse maze tujye kuri topic y'ikintu twashatse kuganiraho. Twaje kuganira hano kuri topic igira ati: akazi karabuze hanze cyangwa karahari? Niyo mpamvu usigaye wishora mu buraya. Si akazi se? Uburaya ni akazi. Atari akazi. Ariko ubwo indaya y'umugabo ubundi baho kuba wambwira ngo uri indaya? Itabaho. Ahubwo ngo uri umupfubuzi, niko sheranyongore. Ahubwo mbabazwa n'uriya mugore wawe. None napfubura. Ubwo nyine kutapfuma umugore wawe, kutazi gukubita Mbarata. imbeba. Byanafa, akazi karabuze cyangwa ntikabuze hanze? Yewe, hanze aha rero iyo ndebye akazi ni ingorane, kandi Kuko ibyo n'ibintu kurya bimeze ibyo hanze. kurya birahenda. Niyo mpamvu mujya Akazi kujya mu ngo kakaba gake. z'abandi, mu bagore b'abandi, mukareba gutunga abandi bakamera nk'imbaho. Niyo mpamvu utunga umugore ejo ukirukana undi, ejo ukazana undi, abana bamaze kuba benshi. Wowe uramuseka, wowe wabirora. Reba uyu mugore, reba taye afite, urebe n'uwawe yarumye. Urabeshya, uramusubira imana. Sheje, reka nzi kwicaranira. Siko yicaranira iki? Nyambo ntabwo nyimukunda. Ntabwo kimukunda kubera iki? Mwaza aka kanya. Nabimenyeshwa n'iki? Nta mwana. Ako ni ukutujijisha. Nawe asigaye afite ibiguru bibyibushye, wagira ngo ni ibidido, wagira ngo babishyizemo Yaba inyuma. uwo mwanze n'ubundi ni kimwe n'uwo mukunze mwese ni kimwe. Kiramani yamuhinduye ikirimarima ngo amuhe urukundo rwo muri filimi, kandi ntabwo biramukira. Wese ntabwo ari kimwe. Ahubwo reka nigire kwa Majyambere, wowe ho ntabwo nzi. Ariko ngo kwa Majyambere uriya mugabo wagira ngo ajya ibiceri, uramusanga azakumarira iki? Ibiceri wenda wasanga tubisangira. Niba mubisangira akabyimbye inda, wowe kutarabyimba inda mbona umeze nka kirida, imeze nk'iz'Abashinwa. Niba nashaka kubyara vuba. Aya maguru yawe ajya nk'ay'inkurakura. Yaba yari imidido. Mwihorere. Mwihorere, mwihorere. Urabura gufata neza umugore wawe. Ese gusiga niyo mpamvu usigaye wambara inkweto zifunze kugira ngo uterekane imyaka. Ibyo twavugaga by'akazi rero. Umva, umva, reka mubwire. Twaje guhuriza hano dushaka ikintu cyaduteza imbere. Ahubwo mu ngo zacu. Barumana ari hehe? Umva ikintu Twebwe turashaka ikibazo, Do. turashaka umuti w'ubukene. Akorera ibihumbi bingahe? Si 200 ku kwezi. None ndebe yose aba yamariye mu nzu, nk'uyu azatera imbere. Ibyo tubyihorere, ndabizi ko nanyweye inzoga, yego. Ubu tuvugana, banza unyumve. Niba njyewe ninanera imbere, nateye inyuma, nateye inyuma. Wasanga ngo warashatse. Wasanga barumana ahamagara amubikira azayamusubiza. Ahubwo reka wenda nkwereke, ntiwamenya. reka nkwereke ikintu cyari cyaduhuje, twaje twese. Iyo telefone niyo wa mugore Urabona ko yakora. Twaje kwiga ku muti w'ikibazo. Chéri wanjye. Chéri wawe, chéri wawe ubu. Twebwe twaje kwiga ku muti. Ubu. Divorce, urambaza iki? Chéri wawe, ejo bundi mwagiye kwa gitifu byihoreye. Ejo bundi mwagiye kwa gitifu byihoreye ngo murashaka divorce, none ngo munishe. Awufata nyine. Uzafata umwe, nanjye mfata undi. Ahubwo nawe wawumwima agasanga wa mugabo we kubera Ushaka nawe nawutwima. Ukabona imaneza. Aravuze chéri, aravuze nawe wawumwima ukazasanga ngo Cyamajyambere, ariko ubundi cyamajyambere, uvugishije ukuri, uriya mugabo yaturutse he? Uriya mugabo- Si uw'ikibungo? Uriya mugabo ni umunyakibungo. Uriya ni umunyakibungo. Ahubwo yarakoze. Uraza guturumbura ubwo busatsi, uzasigara ufite injwi. Ufite injwi. Azaza wicuza nyamara. Umva, nakwicuza guhari. Aragiye Ahubwo ni hafi guta umugabo wawe, guhita uzicuza. nyashi we. Nyashi. Wazikura. Warenze uruhombero. Wazikura. Warenze uruhombero. Ubona nk'iza nyamboso cyangwa kirisete. Nyashi. Wowe ari mwiza uri kwanga. Mwihorere, mwihorere rata. Njyewe urabona ndi mubi? Umugabo wawe ni igoga. Njyewe ndi mubi? Njyewe urabona njyewe. Umugabo w'igikara niwe mwiza. Inzobe Ngo byumvikane ko umugabo w'inzobe ari ikiwani. Ubwo noneho iki ngiki ni ikigoryi. Wowe uri ikiwerewere. Wowe uri ikigoryi. Ese ndi inzobe ko ndi imibiri yombi? Uri ikigoryi. Imibiri yombi Ndi inzobe. n'umugabo. Wowe bakwise ikigoryi. Umugabo ari igikara nta mibiri yombi. Igikara, ubundi se ubu nasezeranye nawe ndi muzima? Ahubwo bari bakuzi. Ariko ibikara nibyo bigezweho, inzobe wayishyira. Yego mibiri Yayibaza yombi. iki gikarashye cyahuye n'igikarashye. Yego mibiri yombi we. Yakora nawe. Nimba ari uko imibiri yombi imeze yo, ntayo nshaka. Bwiza waba umuzi? Bwiza waba umuzi? Reba bwiza agakara afite. Bwiza, akakara ka Bwiza waba ukazi? Gahuye no kuwa Akakara ka mugabo wawe. Ngoho twabyara bake. Uvuga utanywa utaza. Akakara ka Bwiza waba. Hajya ngo niba ko kuvuga ngo ntagukoraho, none mu buriri ntabwo ajya gukoraho. Kera harara. Araduteranya amabuno. Amabuno agwaye, amabuno ntagakora. Ibyo se nawe yagira muri mwe? N'indege. Reba nyashi yo. Reka turebe, cyakora muri mu buriri mba ndabona haba hari ibibuno rimwe n'igice da. Haba harimo ibibuno rimwe. Ushaka umugore urusha nyashi. Haba harimo ibibuno rimwe n'igice, nawe se afite amabuno. Yesu we, Yesu we! Izo we. Ese warebaga imbere cyangwa warebaga inyuma? Zirimo zitorera buri munsi. Warebaga imbere cyangwa warebaga inyuma? Wagira ngo dore do. Majyambere. Uzi ko ugenda nkagira ngo urimo uragaruka. Byanapfa, byanapfa, byanapfa de. Oya chéri, oya. Nako ntuza we. Reba rero no video ko rimeze ku kibuno cyawe no ku gahanga. Wahabonye? Wahabona? Wagira ngo bahatera ipasi. Wajya watera ipasi cyangwa wakanyuza ipasi. Ararararara. Wagira ngo bahatera ipasi. Kugira ngo mu by'ukuri Noneho reka sasa tuve mu magambo. Ehe. Ubundi Wa mugabo. niwe nari nkeneye. Ubundi icyaduteranyije ahangaha nicyo kintu twashatse kujya ku urabizi chéri ko namuhaye amafaranga. Nakubwiye ngo vuga utankora. Umva. Sagabanyije Ubundi ubwiza wowe wa wicaye hano, mugore. uriya mugabo yanagiye, wowe ugarutse hano. Wa mugore nawe ni inshinzi, wa mugore nawe ni inshinzi ariko. Inshinzi se naje kugushinga? Isireye. Urabyumva neza, shaka amafaranga yanjye 100,000 nakugurisha. Eh? Shaka 100,000 byanjye. Wari kwagera. Warambwiye tugiye kurongora undi mugore mutoya mushyashya, azazana amafaranga yakuye iwabo. Nkeneye amafaranga chéri, ya mafaranga akuye iwanyu. Iki kigoryi nicyo kiyabika. None se ndakubaza. Twagiranye n'inyandiko, agomba kumpa amafaranga yanjye. Ya mafaranga ntabwo ari ayaguha n'ubu se? Ntabwo ari ayabo, kandi avuga ngo agiye. Uyu mugore rero yirirwa yitenetse. Aho mwamugurije ngo agiye gukodesha sale akazaseba ngo agiye gushaka undi mugore. Agura Nawe wari wabuze aguramo n'amakariso. Nawe wari wabuze n'abo uguriza. None dore umwana nk'uyu azanye vuba, ari kwanga ko nanamwegera. Ese ubu niba umuntu asenya urugo rwa mbere, agasenya urwa kabiri, agasenya urwa gatatu, ugiye kumuguriza ngo yubake urwa gatanu? Ari inshuti yanjye, ari inshuti yanjye koko, urumva ntabwo urampa amafaranga yawe, urampa amafaranga yanjye cyangwa ntabwo. Bivuganye n'umugore wawe aramuri. Urayanga cyangwa ntuyanga? Urayanga cyangwa ntuyanga? Noneho wowe umva reka mbicuce urubanza. Niba atayama ntaho uyu mugore yashatse. 100,000 bigura umugore, bigura. Niba bitamugura se, iriya sare yari iriya sare. Uyu mugore wanjye mugira ingwate. Ariko umenya atari umenya waramugurije atagiye Ntabwo kuzana umugore, ari ihene yari agiye kuzana. None se kwanga ko Ese 100,000 bigura umugore? Ariko kwanga ko nanamwegera, ubwo urumva ibyo? Uramwegera ngo bigende bite? Ariko wakicazwa impande y'umugore wawe. 100,000 namuhaye kino kigo. None wari ukoye umugore we, icare mu. Waretse nkegera 100,000 byanjye. Wari ukoye umugore. Waretse nkegera 100,000 byanjye. Ibi uyu mugore ni 100,000. Ubwirwa n'iki se kari nayo yamukoyemo? Ubwirwa n'iki ko abatayaguzemo inzoga zikaba zaranywerewe? Ni mwiza. Waretse nkiyegerera 100,000 byanjye, waretse nkiyegerera 100,000 byanjye. Turi beza, ntabwo natuma ubyemera, ntabwo natuma ubyemera n'ukuntu abagore turi beza. Nkawe witambika mu bantu ngo. Ariko se arayitambika, wakicazwa aho ugomba kwicara. Wakwicaje ubwo bubaho bwawe ahangaha. Wowe wakicazwa mbabare zawe. Ufite akahe? Wowe ufite akahe? Nawe ngo niyegerere 100,000 byawe. Ibyawe sanga ni kuri banki. Ntabwo bigura umuntu. Ese mashi? Ntabwo natuma ubyemera. Mashi, nubwo birari ntirirashira n'ubu. Ubu ntabwo rirashira. Uzi ko n'umugore ahetse 100,000 byawe? Abiyetso na. Wayagujije. Iki kigo nakigurije amafaranga ugiye gukora ubukwe. Ubundi se waretse umugore wawe akaba ari we uyishyuza, ko wumva ari we wayazanye ayavanye iwanyu? Niwe wayamuhaye. Wowe yavanye iwabo se? Niwe wayamuhaye. Ayavanye iwabo. Burya ni nabi umugore. Yakuye iwanyu twubaka. Burya ni nabi umugore yari yaguhaye yavanye iwabo. Iby'umugore mugabo. Burya ni nabi umugore yari yavanye iwabo, icazwa hariya. Mvarate ukuntu byagenze. Mwihorere sheri, mwihorere. Wakwicisha ubwo bubaho bwawe. Wese wagiye kwicazwa ubwo buguru bwameze nk'ubw'inkurakura. Wakwicisha ubwo bubaho Ukuntu bwawe. byagenze wabivugiye mu ruhame, urabibwira uyu Ese waretse nkabibabwira? Ugenda ubitubwire wicaye hariya. Waretse nkabibabwira se, ko mwese muri hano? Wafushye se? Uyu se Wari wamwanze. Nta mpamvu rero uri Umugore. 100,000, none ko utari 100,000. Ahubwo nareke kunyegera kuko sindi banki. Egera umugabo wawe ari wufata. Ngaho icazwa hariya rero. Nicazwe. Nizere ko unyuzwe. Icazwa hariya nyine. Zamura iyo ntebe. Ubu tuzanabaruka ari umugore wawe utwishyura. Izo njaba zawe wazizana kuri umugore wanjye, njya kumuzana wari uhari. Ubundi zari inyandiko wayamereyeho, zari iyo nyandiko. Izane. Zari iyo nyandiko. Message se. Message iyi message. Ndafite message yo Njyewe kuri narasinye, narasinye, narasinye. 100,000 bimwoherereza. Nabiguhaye ugura inkweto twari nari mfite zari zishaje. Igizeyo, ariko n'aya maguru Re abikoraho. Ziriya nkweto twaguze, wanditse. ziriya nkweto nizo twaguze, ziriya nkweto twaziguze inoti y'100 zishaje. Ubundi amafaranga uyamuha ko nari mpari? Si inkweto. Ntabwo ubizi, ntabwo ubizi. Si ay'inkweto rata. Wagiye kumurega. Si ay'inkweto. Ntabwo ubizi byanafa, byanafa, ntabwo ubizi. Azabihamya. Ndabizi rwose. Hari inyandiko twagiranye. Umva. Ntimugahinduke. Ariko nta nyandiko. Kandi wari ufite ikibazo gikomeye. Naramwishyuye. Wari ufite ikibazo gikomeye. Byanafashe. Kuzajya muzana ubugegera mu kandi nanjye ubushize warabinkoze. Byanafa. Ni uko ngiye nakwihora burancisha make. Byanafashe, byanafashe. Amafaranga nuko atari cyo nabuze. Ariko Nyuma yo kunyambura ya yandi nagwaye. Si wumva. Si 59,000 nakuwe kuko ari make, ariko nyuma yo kunyambura ya yandi Urabyibuka. maze kubona miliyoni. Urabyibuka senkani. Iki nicyo cyadutaye. Ariko reka mbibarize ikibazo kimwe: byanafashe. Uzegera umwambi. Byanafashe, nta nyandiko njye namwe Waretse tuba ubuhemu. dufitanye. Umugore ni Waretse kati kiko. ubuhemu. Umugore ni kati. Icyatuzanye hano. Wakwicaza hariya. Mwakoze icyatuzanye. Wakwicaza ubwo bubaho bwawe hariya. Ngo nkubwire, ngwino tubiganire. Ntabyo tuganiraho nyine. Tubiganireho. 100,000. Genda, reka ngiye Ariko reka tugiye kuyaguha. Genda agiye kuyaguha. 100,000 byanjye ndabireba hano. Genda agiye kuyaguha. Oya. Tugende nyaguhe. Genda agiye kuyaguha. Ngwino. Tugende, tambuka tugende. Iyo kofi ugenda uyijyanye, genda uyijyanye. Ngwino, ariko amafaranga. Oya, ntabwo njye. Bayo winjira ku mugore. Kandi uyu muntu 100,000 byanjye Kandi ndabireba ugabanye. hariya. umuntu yamuhamagariza. Icazwa aha ngaha tuvugane. 100,000 byanjye, 100,000 byanjye ndabireba hariya. Wongera guseka. Urambwira iki? Urambwira iki? Amafaranga singaye, si 100,000 ukeneye? Tuze, ariko tuba dukora icyatuzanye. Wongeza Ndaje nyaguhe. Ntayo nkeneye. Ndayaguha. Noneho shaka 100,000 uwo byavuyeho. Uwo byavuyeho, dore uwo byavuyeho nguyu nguyu, si wowe wabizaye bapfanye iwacu, habwa akagabo kajya gusabiriza gusa. Iyo ibyo 100,000 utabigira wari kumuza. Inde? Wari kumushishira Ariko iwawe. inka tworoye iwacu. Arararararara. Iriya sare mwakiriyemo wari kuyakiramo. Abonye irari. Wabyumvishije? Sinakira. Ari mwe nakubwiraga. Ariko wagira ngo arashaka, wenda arashaka kuyamwishyura, ariko wenda arashaka kuyamwishyura. Kose muri mubi. Wamvuye imbere wa musore. Ndabona ikibazo gikomeye. Genda hariya, gabanya. Reka nze mpamagare RIB niri bubakiramure, njye ntabwo. 100,000 byanjye nabishyikiriye, 100,000 byanjye nabishyikiriye, 100,000 byanjye nabishyikiriye. None se natakwemerera mu urabibonye birahuye. Nibyo nkubwira. Nibyo nkubwira, bihorere batera tiyo 100,000 byanjye. Ubundi n'ubundi ndanakwikundira we, usibye ko yanyatse buriya bufaranga akabifite. Ibyo bari bwivugishwe byose turagenda Ntabwo tubinkwamwanye bihora. Baragusebeje ko. Wakwihangana ko. Akagore n'ubundi. Ese ngo Ese niwe Nyambo, ubu ngubu gushakara. niyo tuzanye mu bitekerezo. Hano ukunda Nyambo. None se 100,000 byanjye ko namaze kubishyikira, urumva ubwo Kariya wakongera andi. kagore washatse. Uriya mugore yacaga inyuma. N'ubundi narabivuze. Yacaga inyuma uriya mugore. Ikibazo si- Diga uriya mugore yacaga inyuma. Akagabo k'amabwa nk'aka ngaka, urabona ari akantu kagiye kakumarira. Rega kunyurwa ntabwo muba mumeneka, ntabwo muba mumeneka. Nayo afite. Bashaka ko tubamenya. None amazi Wombere mu bakubita ikosi. imbeba amazi. Wombere mu ikosi. Rega mwibuke ko muba mufite amazi. Ni amazi tugira. Niba n'amazi mugiye muri ba Mukagatare, ubwo nyine ni uko. Bagore, bareke bagume bijojote, bagume bijojote. Undi 100,000 byanjye nabishyikiriye, ndongeraho izindi magana yo. Ati umuni nanjye tushyingirane, iki kigo urabona cyakumarira iki? Chéri we. Hehe. Cyafunze buno bugufwa bwacyo ngo. Guteretana n'uriya. Oya, uriya mugore najya kumuha bya 100,000. 100,000. Mwamwishyuye. Twamwishyuye. Gaze nkurebera mu mafaranga kavuna uretse ngwiki rakozwa ndakozwa. Ese ko nshimye wishyuye kandi n'umugore wawe akaba Yamezi umwana namuhaye. N'umugore wawe ko amaze kwishyura amafaranga y'ideni wari urimo Nyegera kubatesha umutwe mu rugo rwawe. Muhaguruke rero mugende. Ngwiki. Mumvire mu byanjye, mumvire mu byanjye. Izi ntebe njya kuzigura mwari. Ubundi nk'iki kigo kiba. Umugore si we wazizanye, umugore wawe si we wazanye izina. Zina zindi za ntebe za Wanjye karamba. twacanye mu byiza n'ibibi, genda usanga umugore. Amba. 100,000 byanjye se. Ubwo yayandi, ubwo yayandi ntuyabuze. Wemeye ko wayampa. Ubwo yayandi ntuyabuze. Ngwiki ibaze nawe, ariko wegera 100,000 byawe wari warabuze, wabiva vugisha ukuri nawe wabitirimuka. Oya, uyu ni umugabo wo kubihamya. Wemeye ko yamuhaye, dufite na record. Buriya nicyo nashakaga njyewe. Jyanafa, ntabwo ufite Buriya record. nicyo nashakaga. Ntabwo ufite record. Nyifite. Mwese muri iki kigo Ufite gikirambiriye. record, ubwira uwo mudamu ko ko wari wayamuhaye utari N'iki kigo wayabagurije. gikirambazi. Ntabwo wayabagurije ntabwo. Wari wayadutije. Nakurekodinze. Amafaranga barayatiza. Bazayatiza irasiri kodi nakurikodinze. Dore no kuri telefone biriho. Ni isuka nakutishije wa kigoryi wowe. Uze ko wayabahaye ari inkunga wabategura. Waduteye inkunga, wadutwerereye, ntabwo nta nyandiko dufitanye nk'uko wantwerera nakoresheje umukorera nkutwerera. Saba umugore wawe. Abagabo bagira irari babaho koko. Sanga umugore wawe. Nawe uranyura. Sanga umugore wawe shaboneze ngera. Urabumvaga ari urukundo rero. Hagunyuka nta kibazo, ibyo ntabwo ndabyirengagiza, nanjye nzajya rusohoka ibyo akubwiye byose mbyirengagize. Haguruka. Genda unerere intebe neza. Iyindi. Banza ugende. Genda ngende umuja wawe. Banza Dore ugende. umugore wawe yayiteye, dore nguriye ahagunyuka. Najya kwicana zirambabara ishaka. Wowe utari imbabare, ufite umutwe wa nyawo ni kasi k'abamotari. Nese birambabara ndajya kwicarana. Ntacyo nawe uyicara, abamotari bicara kuki? Cyagenda mwana, mvira mu byanyu. Yego. We ntabwo bizi gahunda dufitanye ko. Nyine wagiye ukambira mu byanyu. Ariko kora. Ubundi mwe ko ari ukwiriye ubunyonzi. Kanyonga amaguru y'inoze kakubitwa n'inkuba saa 8, saa 9 kwa none icazwa hariya. Cyangwa ugacukura imisarane ya. Nta kibazo uyicaramo. Wowe wamenya ubwo buvi bwawe nawe neza mwicara. Ntuzige. Nibwo wagira ngo ni imbaho cyangwa se ni imbago barimo banyuze aho ngaha. Yewe ufite imbago nk'izawe. Njyewe ndavuga ngo natanze 100,000, negereye 100,000 byanjye nshaka kubigaruza. Ukazajya wiyibagiza kare. Wa mugani ya mpeta ninde wayimwambitse? Dukore icyatuzanye rero. Ntacyo turi bukore noneho. Birarangira nta nicyo turi bukoze. Bigende bite se? Bigende bite? Icyatuzanye se urumva kiri bukorwe negera 100,000 byanjye. Kiriya kigoryi urakizi yuko nta mafaranga gifite. Ubwo urabona amafaranga tuzabona dute? Ye wa mugabo. Ntabwo twayaguramo itungo tukaryorora hariya. Hari ikibazo. Ahubwo se Wari se uriya mugore nkamugira uwa kabiri yazanye, uriya mugore nkamugira uwa kabiri. N'ubundi. Bya 100,000 tukabyira. Ziriya mbeshu zawe wirirwa uzana mu rugo ndazirambiwe. Urazirambiwe? Nanjye ubwo naba ngiye mu mbeshu. Muri imbeshu. Nibe nuriya. Ko wavuze ko utameneka? Se mwaretse bazakubeshye, bazagushuke. Uzashoke bashokeye. Ibintu birajya kujya mu buryo, ibintu mukanga mukabizi, ibyo ntitwari Kuba tubirangije. nanjye mfite utunyashi Ibyo ariko ntitwari tubirangije. Nanjye nyine Uramurusha nanjye nyashi. mfite agasura Uramurusha. keza. Agasura mfite mu kanwa heza, keza. amaso meza wese uri. Agasura se bagashyira mu isafuriya. Wabonye nyashi ahetse hariya? Wabonye nyashi yikoreye hariya? Ariko se reka nkubaze. Ererererererere. Reka Wabonye nyashi mubaze. yikoreye hariya? Yikorere nyashi. Wazibona. Ariko ukunda nyashe cyangwa ukunda umutima w'umugorera? Yikundira nyashi na bindi. Ariko irari riranze rirakishe. Nk'iki kiravuga ibi. Abagabo baravuga, n'iki nacyo kikaza kikavuga. Ikivumvuri ibiriho. Umenye ko nawe ari umugabo. Umugabo nyabaki, ubwo nawe ngo ufite umugabo? Ntari umugabo, tujyanye kangahe? Abagabo naho babuze. Nkubaze, ukunda nyashi cyangwa ukunda umugore? Nkunda nyashi. Ukunda nyashi ntukunda Nyashi. umugore? Iyo mama azagwa inyuma Ese ya washatse Ngiye uwo mugabo, ngiye uwo mugore wawe kukurangira uzabona nyashi ko rero zishyitse kandi uzanyurwe, sibyo? Uzagenda urebe nyamunini. Nyamunini wo. Ufite nyashi. Nyamunini wo. Ubwo ashatse kuvuga fisi. Fisi. Utyo. Yose ndi mutunga, ndi mutinga. Uvuze ko ushaka nyashi. Kiriya kigoryi se? Uvuze ko ushaka nyashi udashaka umugore. Kiriya kigoryi njyewe, kiriya kigoryi. Uvuze ko ukunda Kiriya nyashi kigoryi, udakunda kiriya umugore. kigoryi. Fisi, fisi. Kiriya ni Wewe, ikigoryi. wowe nunagera ku rwego rwa fisi uzangaye. Wowe ufite gushaka nyashi, fisi ndo afite Ni amaguru. nyashi ushaka si Urashaka umugore. nyashi? Fisi ni uvuze. Nyamunini. We noneho birenze na nyashi, ubwire Afite shumi n'amagwete. rigwete, icyo bita amagwete. Wafata kiriya kigoryi gihuze na maneke yanjye. Maneke. Ako shaka. Uragaragaye. Kiriya kigoryi cyakora iki? Noneho maneko arayivuza. Cyakunaniye wese, cyakunaniye. Na Mika afite utunyashi. Miki. Uriya nta nyashi agira. None se Miki, reka nkwibarize. Jewe ikintu nabahamagarije, yego, ni kimwe. Ni iki? Ni ukugira ngo twige uburyo koperative zacu nk'abantu b'abaturanyi tugomba kwishyira ku murongo umwe, naho ibintu by'amatiku n'ibikini byose wenda ntabwo byari bikwiriye, kandi umuntu ubizamuye ntibyanafashe. Si iki kigoryi, si iki kirima. Ngo yahuye ngo na Ubundi Nuza, nk'uyu nguyu ngo na Kirisesiya. Uyu yaba mu mudugudu wacu kuzihe mpamvu? Ubu birasaba ko tuzamwirukana, ahubwo atumye dusera n'abagore bacu, urumva, kubera agasaku. Nkawe ko nk'ubu utumye nishwanira n'akabaho kanjye nari nkatungiye amahoro. Ariko nawe ntabwo uri shyashya, wari utumye ashwana n'umugore wanjye nihebeye. Njye se mwari Amafaranga mwanyoroheye? nakugurije bame muri koperative Ko si naguha. None se ko wanywereraga, ko waguje muri koperative? Wakimahoro 100,000 bayitwerera. Ariko wakiwiriwe wakinagariwe, waravuze ngo ugiye kunywera inote y'100. 100,000 njye nabigutwerera wakigoryi wowe. Ibyo tunabyihorere, ibyo tubyihorere, ngo tubwe byatuzanye, ibyo tubyihorere, urumva? 100,000 Ubwo we umva nyine nabigutwerera mubwire wowe. ngo tuvugane, ahubwo hari ikintu n'abahamagarije, ibyo tubyihorere by'aho ngaho. Urambabaje. Murabona twari tumaze iminsi nta migabane dufite muri koperative, yego, tugiye gushyiramo imigabane. Bagiye kuzana bya bintu byo kuturya. Buri wese Ku butaha uko byagiye. Oya, nta bya ruswa, nta n'ibyiki. Urabyibuka ubutaha amafaranga baturiye. Umukuru wa koperative mu karere yamamagaye. Ubundi waretse kiriya kibina tukakiva. Ubwo mama kumpamagara amwe ngo iki kibina cyacu cya dushinga koperative ihamye ifite ubuzima gatozi, tujya tubona muri RGB bakanatuguriza n'ahe hizwi, sibyo? Rero Iyo twari ntabwo tuyemera, turayisesa dutangire. Nta kibazo, nta kibazo. Nanjye nka perezida ya N'abayobozi koperative. barahinduka, n'abayobozi bari buhinduka. Nanjye N'iki kigo ryo wakigira umuyobozi. Nanjye nk'umuyobozi wa Kirimo arimo koperative. wakigira umuyobozi. Umva se kandi, nanjye nk'umuyobozi wa koperative, turye neza mu ngo zacu. Ubu ngubu murabona ko muri iyi minsi twari tumeze neza. Ujye urya umutanzaniya ngende ngure kigori. Kandi ariko nose ngo ntabwo wajyaga si wajyaga neza, si koperative abajya neza, abaturanyi bajya neza, hari ikindi watuje ahubwo ubu Umva, ngubu umwanzuro umva, reka nkubwire. dushyiraho umwanzuro twigendere. Nta Njye ntabwo mwanzuro uri hano, nta mwanzuro Hanyuma uri kuri hano. ko Aho kwa muganga kuri konte umunyamatiku. yacu. Ntabwo turi bwanzure. Umunyamatiku. Nuza nuza iki? Kuri konte yacu hageze ahangahe noneho? Nuze, urumva natuze, urumva nuze.